Mbasanganije amahoro n'ibyishimo, ntore inkoramutima zanjye na data, mbifuriza umunsi mwiza, umunsi muhire mutagatifu, umunsi wo kwakira imbaraga zibakomeza mu rugendo, umunsi wo kubasendereza ububasha bubakomeza mu kwemera, mu kwizera no mu rukundo. Mbasanganije ibyiza bivubuka mu mutima wanjye kugira ngo mbavomerere mbarinde kugwa isari kandi mbarinde kugwa umwuma, kuko muri iteka nteze ibiganza imbere ya data kugira ngo mbuhagize amaraso yanjye matagatifu, bityo iteka ryose muhore mugirirwa impuhwe n'imbabazi, muterwa icyuhagiro na data. Murahirwa mwebwe mwese mufatikanya nanjye mu nzira y'ububabare kandi mukifatikanya nanjye mu nzira y'umusaraba nanyuzemo kugira ngo ncungure ikiremwamuntu, nubwo benshi batita ku rukundo rwanjye bakirengagiza ineza nabagaragarije, ariko ndabakunda kandi sinzahwema gukunda ikiremwamuntu. Iyaba mwese mwumvaga ntimunangire imitima yanyu, mukangana kandi mukangarukira, twahindura isi mu buryo bworoshye kandi tukageza benshi ku butungane, kuko tuzi neza ko kutumva no kutumvira kwa mwene muntu abiterwa n'umwanzi kandi abiterwa n'ibishuko bigiye bitandukanye byigabije benshi mu isi kandi byigabije isi ikaba igoswe na byinshi kandi ikaba igoswe n'imbaraga z'umwanzi, kugira rero ngo tuzitamurure kandi dukure ibyo byose mu nzira, hakaba hari ibikorwa bigomba kugaragara bikomeye kugira ngo kwinangira kwa mwene muntu gukurweho, ko icyo dushaka ni imitima ituyoboka kandi itunganye ifite isuku, dore ko benshi bamaze guhindana mu mitima yabo buzuye urwango, nyamara jyewe na data twararaze ikiremwamuntu urukundo kandi tukabasaba kugira ngo buri wese ahe agaciro mugenzi we kandi amukunde nk'uko namukunze. Ibyo byose byarirengagijwe, inabi iragwira, ubugizi bwa nabi buriyongera, impuhwe zanjye zikomeje kururukira ku batuye isi kugira ngo ngire benshi nkebura kandi ngire benshi ndeshya kugira ngo bamenye urukundo rwanjye ko ari urukundo rutagira umupaka, urukundo rwihanganira kandi rubabarira n'uwari ugiye kukugirira nabi mu buryo bwose, izo mpuhwe zikagutanga imbere kandi n'izo mbabazi zikagutanga imbere, buri wese akazirikana ko mugenzi we ari mu isura ya data. Erega akenshi kuba mwene muntu atumva atumvira ni ukudaha agaciro. Ijambo ryanjye ni irya data ko buri wese arigiriye igitinyiro akagira igitinyiro jye na data, buri wese yaharanira kugira ngo yubahe kandi yubahirize icyo navuze n'icyo data yavuze, hakabaho kugira ishyaka ryo kuva mu kibi umuntu agana icyiza. Ntabwo dushaka ko muba baterera iyo kandi ntidushaka ko isi ikomeza kuzuramo abahakanyi ndetse n'abagizi ba nabi, turashaka guhindura byose bundi bushya kuko ikiremwamuntu yaremewe gukuza no gusingiza izina ryanjye na data, ntabwo twamuhaye ubuzima bwo gushengerera shitani cyangwa se ngo abe igikoresho nk'ifumbire y'umwanzi. Erega iyaba mwafungukaga amaso mukareba ngo murebe ukuntu igihe muri kwivuruguta mu ngeso mbi, mu bikorwa bibi, umwanzi aba abagose cyangwa se umwanzi aba abiboheyeho, byabatera gukangarana mugahunga kandi kumva ko umwuka mubi wabinjiriye w'ikibi utagomba guturana nawo, ugomba kuwugendera kure. Ariko kuko benshi bahumye amaso kandi bafunguka imitima yabo kugira ngo Roho Mutagatifu bamwakire, kuko abakomangira kenshi, benshi basanga nko gukubita ku rutare, kuko imitima yabo yabaye urutare, njyewe nkaba nifuza ko mugira imitima y'ubumuntu, imitima yicuza kandi yihana ibabazwa n'icyaha mwakoze. Erega iyo umwanzi yakugejeje kure nta nkomanga ushobora kumva igihe waguye mu ikosa, ariko igihe wifitemo Ijwi rya Roho Mutagatifu, gihe unyubaha kandi wubaha Data, iryo jwi rya Roho Mutagatifu riragukomangira ku buryo niba ari icyiza ubwirizwa gukora ugihatwa, niba ari n'ikibi waguyemo nabwo ugahatwa kugira ngo wisukure kandi wicuze wihane kugira ngo wunge ubumwe nanjye, kandi igihe koko wagiye kure yanjye, jyewe ubwanjye na Data dufite byinshi dukora kugira ngo tukwereke kandi tukwereke inzira y'ukuri n'ubutungane. Rero benshi bahumwe amaso n'isi n'ibyayo, bakomangirwa bakanangira imitima, bakareba iby'amarangamutima abereka cyangwa se iby'inyota y'umubiri ubereka, bityo iby'inyota ya roho bakabifungirana kugera igihe umuntu avetera ntabe akibasha kumva ijwi rimuburira cyangwa se rimukomangira rimukura mu kibi, ku buryo bamwe bafata icyiza nk'aho ari ikibi, ikibi nacyo bakagifata nk'aho ari icyiza. Murabe maso rero kandi musenge, mwebwe mwese mubwirwa kandi mukaba mwaransobanukiwe kandi mugahorana iyo nkomanga, mukihutira bwangu gukora icyo nifuza kandi nshaka. Nifuza yuko integuro yanjye muri mwe itacikira mu mayira, ahubwo yarushaho kwiyongera ko iyo ubwirijwe na Roho Mutagatifu kumvira, ko bwije n'uko bukeye ugenda ufungurirwa iby'ijuru gake gake, kugera igihe tugeza aho tukwereka buri kimwe cyose, cyangwa se tukagufungurira igitabo cy'ubuzima bwawe, imibereho y'uko ugomba kubaho ndetse n'icyo twifuza ku bandi, ari naho dutora bamwe muri mwe muri ubwo buryo kugira ngo babagezeho amatangazo y'iby'ijuru cyangwa ubutumwa bw'ijuru. Niyo mpamvu rero umutima usukuye, umutima ukeye, umutima uzira ikizinga niwe twigaragarizamo, kabone n'ubwo wowe utaba ubizi, igihe dushaka gutangaza cyangwa gushyira ku mugaragaro ibyacu, dufite uko tugusukura kugira ngo tukubakemo imbaraga zigomba kugukomeza mu cyiza, kigomba kukugirira akamaro kandi kikakagirira n'abandi. Igihe rero wagabiwe icyo cyiza, ntumenye kucyitwararika mu isuku ikwiye kandi ihagije, ukagenda uyobagurika amayira, umwanzi arongera akinjira akazibira icyiza wahawe. Niyo mpamvu nsaba abagabiwe kandi abahawe kugendana natwe kwitwararika, kwirinda umusemburo w'ikibi n'icyaha, cyane cyane iby'isi bibahuma amaso bikabatandukanya n'urukundo mbakunda, kandi iby'isi bibatwara bikabibagiza ijambo ryanjye rituye muri mwe, benshi bakagendera mu buhemu bibwira yuko bari kwirwanaho cyangwa bari kwirwanirira, ibyo bizibira koko ibyiza ijuru ryageneye buri muntu. Mwitwararike rero kandi mugendere ku murongo, kuko muhishiwe ibyiza byinshi kandi intumwa yatumitse neza, ikitwararikira ijambo ryanjye, twiteguye jyewe na Data kuzamura mu ntera abameze batyo kugira ngo tubambike ububasha bukomeye kandi tubavugurire imigisha y'amoko yose, aho isi yabakandagiye yabapfobeje, kugira ngo jyewe na Data twiheshe ikuzo mu buryo bwo gushyigikira icyiza twabibye muri mwe. Murabe maso rero, mwirinde imitego ya shitani, mumenye ko muri ku rugamba murwanya umunsi n'ijoro, buri saha buri segonda muhore mwugarira, ko mwahawe intwaro ari ryo sengesho kugira ngo ririnde ibyiza mwagabiwe kandi talenta mwahawe kugira ngo mubashe kuzicuruza neza mu buryo twifuza kandi dushaka. Ibyo byose rero mwitambiye bamwe bikagirira roho nyinshi akamaro, cyane cyane iza ba bandi baseta ibirenge bamaze kubetera, mubahetse ku mugongo, nimukomere kandi mukataze mu buryo bwo kubohora isi, kuko intego n'umugambi wanjye n'uwa Data ari uwo guhindurira isi amateka kandi kugaragaza ikuzo n'ububasha bwanjye muri buri kiremwa muntu, kuko Data yabigennye kandi yabiteguye. Igihe cyo kwitamurura kiri bugufi kugira ngo twuzuze integuro yacu kandi ibikorwa byacu mu buryo bufatika kandi bugaragara, isi yose imenyereho ko Data ari we Mukiza, Data ari we ufite ububasha, Data ari we ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwa kiremwamuntu, kandi abatuye isi bose bahuze imvugo imwe yo kubaha no kugendera ku ijambo rivuye mu ijuru. Mushonje muhishiwe rero ibyiza, kuko imidugararo izashira, amakimbirane ashire, inzangano zishire, igihe Data azaba aje kwiyoborera, kandi igihe tuzaba tuje kwicara ku ntebe ngo twiyoborere isi kandi twiyoborere ikiremwamuntu. Si amateka tubaha cyangwa se tubabwira, ahubwo ni imvugo igendana n'ingero, kuko ibikorwa byacu biri bugufi kandi byegereje uburyo bwo kugamburuza imigambi yose y'umwanzi, kugira ngo himakazwe amahoro n'urukundo mu mitima y'abantu, kandi hajyeho koko umurongo ngenderwaho ushimangira ibikorwa byanjye na Data, kuko igihe cyo kuzamura ibendera ry'umutsindo wanjye n'umubyeyi Bikira Mariya cyegereje, kugira ngo isi imenye kandi isobanukirwe ibikorwa byanjye n'ibya Data, twuzurije umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi wanjye, kugira ngo isi mumenye kandi abari mu isi bose bamufate nk'umubyeyi ukwiye icyubahiro kandi ufite uruhare runini mu gucungura isi, mu gucungura kiremwamuntu. Mbifurije umunsi mwiza, umunsi wo kwiga, umunsi wo guhinduka, umunsi ubafasha kwambara imbaraga za Roho Mutagatifu, kuko namubahayeho umuhoza kugira ngo abayobore mu bihe bikomeye kandi amurikire intambwe zanyu mu gihe gikwiye. Mbifurije umunsi mwiza, ndabakunda cyane. Ndi Yezu Kristu w'i Nazareti, amahoro amahoro.